Iyo uba igi ntuba ukiriho. Abana bawe baba barabariye bakiri imishwi, ndavuga agaca kaba karabatwaye. Ariko uyu munsi shima Imana ko utari igi. Ndimo ndavuga ngo iyo uza kuba igi baba barakuriye. Abana barwaye bari mu mirire mibi baba barakuriye. Wa muntu we, ndagira ngo mbwire ko iyo uza kuba inkokokazi ukaba warateye igi, aya magi ntiwari kuyararira, ahubwo yari kuzashirira mu duca, andi agashirira mu bana bafite imirire mibi. Mu gihugu cy'u Rwanda bakunze kwifashisha amagi kugira ngo babashe kuba bondora abana bari mu mirire mibi. Usibye no kuba abana bari mu mirire mibi barya amagi, n'abagabo barayarya. Gusa reka tubanze tubasabe mukore subscribe kuri channel yacu kugira ngo video zose dukoze mujye mubasha kuba mwazikurikirana, kandi mutarakanda ku nzogera mukande ku nzogera kugira ngo ntihakagire video n'imwe gucika. Twarimo tubabwira tuti iyo uza kuba igi baba barakuriye. Iyo ugira amahirwe ukaza gukura bakaza kuguturaga ukavamo inkoko, ntabwo nzi ubwoko bw'inkoko wari uravamo, wenda ariko uzavamo isake cyangwa se inkokokazi, ariko ndakubwira neza ko mu by'ukuri mutari kurusimbuka. Iyo abantu baza kugusimbuka agaca ntiwari kugakira. Ni ukuvuga ngo Abanyarwanda bakunda iryo ry'inyarwanda, ariko wenda iyo uza kuba igi ryo muri Kongo wenda ntibari kukurya. Ndavuga Abanyarwanda ntibari kukurya. Mu busanzwe igi rifite vitamini nyinshi utabasha kurondora umubare. Bamwe baribaza bati ari igi n'inkoko ninde cyatanze ikindi kubaho? Bamwe bavuga ko igi ariryo ryabayeho mbere, abandi bakavuga bati none se nimba igi ryarabayeho mbere kandi inkoko ariyo itera igi, ubwo byaba byaragenze bite? Wa mugani wa padiri ni amayobera matagatifu. Hari uwigeze kubaza padiri ati ese Imana irema ijuru n'isi ko kera nta kintu cyariho, ko isi itagiraga ishusho, Imana ije kurema ijuru n'isi yari ihagaze hehe? Ibyo ngibyo padiri byaramucanze, ati ni amayobera matagatifu. Ni nk'uko natwe biducanze kuri iri gi, ku buryo tutabasha kumenya ari igi ari n'inkoko nicyo cyabashije kubaho mbere. Gusa twabasabye gukora like, share na comment, iyi video yagushimisha ukaza kuyisangiza abandi. Turimo tuvuga tuti iyo uza kuba ifi cyangwa se iyo uza kuba igi. Muribuka akavideo ka mbere nakoze kavuga ngo iyo uza kuba ifi baba barakuriye, ngo abarobyi b'inturumbutsi bo mu kiyaga cya Kivu baba baraje bakakuroba. Ariko tunabibutsa ko ibi bishishwa by'igi ari umuti. Niba rero ari umuti, ntabwo igi ugomba kurirya uritonoye cyangwa se ukajugunya ibishishwa, ibi ntabwo ari byo, kubera ko intungamubiri zose ziba zibereye muri iki gishishwa. Gusa icyo tubasabye ni ugukora subscribe, like, share na comment. Barimo tubabwira ngo iyo uza kuba igi baba barakuriye. Abarwayi bari kuza birwaza, umurwayi ati ndashaka umureti, nta kindi yabaga akeneye cyangwa se wumva yakenera usibye umureti. Nta kundi kandi umureti waboneka batabashije kumena igi. Ni ukuvuga ngo igi baba barakuriye, abakire baba barakuriye. Rero nimba wagize amahirwe ntube igi, bishimira Imana. Numara kubishimira Imana uzamenya agaciro k'urukundo Imana igukunda. Turabakunda.